Hallelujah, hallelujah. Yes, ashimwe cyane. Turashimira Imana nanone kuguye umunsi gahunda turayikomeje. Uyu munsi tugeze ku munsi wa 16 w'amasengesho y'iminsi 40. N'amasengesho y'iminsi 40 turi gusoma igitabo cyo kuva tugeze ku gice cya 16 uyu munsi. Umunsi wa 16 igice cya 16 mu gitabo cyo kuva. Ndagira nkubwire yuko uyu munsi turakomeje gahunda yo kubohoka. Hallelujah. Kubohoka nkuko Abisirayeli Imana yari muri gahunda yo kubabohora. Ejo twabonye yuko ahantu twari tugeze, uyu munsi turaza gukomeza. Twabonye uburyo Imana iri gukomeza kubabohora. N'uyu munsi turakomeza Imana itubohora. Kadusenge kugira ngo gahunda y'Imana ikomeze kandi tuyisengeremo, kuko nubwo Imana ifite gahunda yo kutubohora ariko urasabwa gusenga. Urasabwa gusenga kugira ngo ukomeze uyitumire Imana ikomeze kubohora mu buzima bwawe. Rero twakiriye abantu bose turi kumwe, abantu bari gukurikira kuri YouTube inyigisho n'ihica, abantu bose tumaze iminsi turi kumwe guhera ku munsi wa mbere, abakikanwe ariko inyigisho zirahari, ukomeze zikurikire. Ariko tugira ngo dusenge kugira ngo uyu munsi Imana ibane natwe, uri wese ugiye guhagarara hano imbere yanyu, hano kuri ku nyigisho iri kuri YouTube, ahantu uza kubasha kwikurikira hose. Niba narikodinze, Imana iguhe umugisha cyane. Ariko reka dutangire dusenga. Dusabe Imana kugira ngo ituyobore muri byose. Mana nziza, Mana ikomeye, ushimwe cyane, tuguhaye icyubahiro kuguye umunsi muri gahunda turimo y'amasengesho y'iminsi 40. Data, turagushima kugwa buri wese washoboje, buri wese wayoboye kugira ngo afate icyemezo. Turabizi yuko cyari icyemezo kitoroshye, ni icyemezo kitoroshye cyo gufatanya n'abandi mu masengesho y'iminsi 40. Ndetse benshi tuzi yuko bari mu kazi, benshi bari muri gahunda zitandukanye, ariko Mana urabashoboza kugira ngo babashe kwifatanya natwe, kugira ngo babashe kwifatanya n'ubuyobozi bw'itorero, kugira ngo babashe kwifatanya n'abakristo bo muri Omega, baba ari abo muri Omega ndetse n'abahandi bose dufatanyije muri gahunda. Buri wese Imana umuhe umugisha kubwo iyi initiative yafashe, kubwo iyi gahunda, kubwo yiyemeje kwifatanya natwe muri iyi minsi 40. Buri wese rero mushobozi, kandi Imana ntihagire umuntu uzaza muri iyi gahunda, ntihagire umuntu uzifatanya natwe muri iyi gahunda iyi minsi igurinda irangira atakubonye, ahubwo iyi minsi izarangira. Data, uramuremeye amashimwe, uramuremeye ubuhamya bukomeye. Data, uramuhaye kumva ijambo ryawe ndetse akamenya uburyo agomba kurigenderamo. Data, ukamuhohora Data muri byinshi, ukamuhohora Data mu byamubase, mu byamukomereye. Data, turakwakiriye, turagutumiye mu buzima bwacu kugira ngo urusheho kwigaragaza. Oh Mana, ushimwe cyane, uhabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Karibu worship team. Tsindishirijwe kubuntu n'umunara w'agakiza nduhukiye muri wo, munsi yawo, munsi yawo niho mbonera amahoro. Munsi yawo, munsi yawo niho mbonera agakiza. Munsi yawo, munsi yawo niho neza mabu. Munsi yawo, munsi yawo, munsi yawo niho mbonera amahoro. Munsi yawo, munsi yawo niho mbonera agakiza. Munsi yawo, munsi yawo niho neza maboko. Hari soko imara inyota n'uruzi rwo zibyaha, urukundo
temba nk'imigezi iteka nzamukorera iby'isinda bizinutswe no mu ipfa rya ge mukiza sinzarore yakwishima singize singize Yesu wanyo keshibyaha anyigishi byinzira ye ngonsengeshi menezerwe singize singize Yesu wanyo keshibyaha. Haleluya, Yesu wanyo keshibyaha. Turamusingiza, turahimbaza Imana kuko Imana yadukijije. Ikatwezesha umwana wayo, ikatwezesha amaraso y'umwana wayo. Haleluya. Turakomeje gahunda, turakomeje amasengesho, turakomeje n'inyigisho. Ariko inyigisho n'ubundi turi mu gitabo cyo kuva, nibyo tugiye gukurikirana mu kanya, nicyo tugiye gukomeza kwiga. Nongera kubibutsa yuko tugeze ku munsi wa 16. Munsi wa 16, ku munsi weje twahoze twiga mu gice cya 15, uburyo tugomba gushima Imana. Ugomba gushima Imana ukayisingiza. Tukabonye hamwe n'umuririmbyi witwa Miriam, yafatanyije n'Abisirayeli gusingiza Imana, guhimbaza Imana bakayishimira. Ese wowe ugishimira Imana? Ibyo ugukorera Imana ugishimira? Ibyo Imana yagukoreye byose, ese ugihimbaza? Haleluya. Hari abantu benshi cyane mu ijambo ry'Imana tubona bagiye bahisingiza Imana bayihimbaza. Ndetse na Hana, uretse Abisirayeli bavuye muri Egiputa, Imana imaze kubakiza Abanyegiputa bari babakurikiye. Hari abantu twabonye ibice 14 basingiza Imana barayihimbaza, bahimbaza Imana. Icyo twaje tubona ko ibyo Imana igukorera ugomba kuyihimbaza. Aho Imana igejeje ikora, yihimbaze, yishime. Turakomeza tubona yuko no hepfo hari igihe Imana ikugirira neza, Imana ikagusubiza warasenze. Tubona ariko no hepfo nubwo Imana yabasubije bakijije bakayihimbaza, bahuye n'ikindi kibazo. Bahura n'ikibazo cyo kubura amazi, babuze amazi. Turabona yuko mu bice 15 twabonye uburyo mu mirongo irangira babuze amazi, ariko Imana ibahereza amazi ahitwaga Imara. Muraza kubisoma wenda ku bantu batari bahari. Ariko ku murongo wa 23 ngo bageze Imara ntibabasha kunywa amazi y'Imara. Nubwo Imana bahaye ayo mazi ariko ntago babashije kuyanywa. Twabonye yuko Imana yabahaye umugisha, ariko uwo mugisha bisa nkaho harimo akabazo. Haleluya. Hano bitwereka yuko bayitotombera Mose. Bitotombeye Mose, Mose arasenga. Amaze gusenga, Imana y'amazi ibakiza kurura kwayo. Nubwo amazi yaruraga, Imana ibakiza kurura kwayo. Nawe Imana yaragusubije, Imana ikugira neza. Niba warasenze, Imana ikagusubiza. Ikibazo wari ufite, Imana ikakigukiza. Niba wari ufite warasenze, Imana iguha urubyaro, wamara kubona urubyaro ukabona muri urwo rubyaro haracyarimo, ukabona harimo ibibazo, ukibaza se ni Imana, Imana ko yasubije, kuki hakirimo ibibazo? Niba yaguhaye amashuri ukabona haracyarimo ibibazo, mbese uraratsindwa, ukabona umugisha Imana yaguhaye harimo akantu ko kurura. Ndagira ngo nkubwire ngo mu kanya dusenge. Icyo cyo ukizana imbere yawe, icyo cyose cyakuremereye n'urushako na couple yawe, mariage yawe, alliance wagize, wongere ubwire Imana. Urebe ikintu cyose gisharira kiringo kirarura, dusenge muri aka kanya, kirebe muri aka kanya kugira ngo gisengere. Haleluya. Kadusenge, twegere Imana dusenge kugira ngo tubashe gukomeza n'ibikurikiyeho. Senga icyo kintu kirebe cyose kikuremereye, ndagira gudufatanye. We kureba gusa kuri telefone yawe, kuri mashini yawe, uri kureba kuri YouTube, wumve senga gusa, oya, nawe erekeza umutima wawe aho ibyo bintu bisa nkaho byajemo, kandi ari umugisha w'Imana, ari Imana yakugiriye neza, bikirimo ibibazo. Dusenge
byose birangire mu izina rya Yesu. Twerekeze amaso ku musaraba, kuko amahoro yacu tuyakura munsi y'umusaraba. Niba wizere Kristo, munsi yawo niho dukura amahoro, niho dukura ako gakiza, agakiza k'ubugingo, ariko no kudukiza mu buzima bwacu mu gihe turi muri iyi si. Imana ibasha kudukiza muri byose. Reka dusenge, werekeze amaso kuri ibyo bintu byose Imana wisabe kugira ngo ibigukirizemo. Kadusenge Mana ziza Mana ikomeye muri aka kanya Mana twongeye kureba ijambo ryawe. Iri jambo dusoma Mana nkuko turibona, nkuko twabonye mu bice 15 Data, icyabayemo hariya natwe mu buzima bwacu bijye bitubamo, bijye bitubaho. Biriya bibazo byabaye ku Isirayeli nubwo bya bintu bigaragara mu buzima bufatika twebwe, ariko Mana bibasha kutubaho Mana mu buryo bwo mu mwuka. Ijambo ryawe bibasha kubidusobanura mu buryo bwo mu mwuka, tukareba natwe tukabihuza n'ibibazo dufite. Ndakweretse buri wese rero ikibazo afite, ndakweretse buri wese ibyo wamusubije. Hari abasenze Imana ukabasubiza, ariko bamara gusubizwa bagatangira kwibaza ese ni Imana yadukoreye ibi bintu, bakatangira gushidikanya. Ariko ndabasabiye kugira ngo Mana ubakize ibyo byose, ibyo byose ibyo uko kurura kwaje mu byo wabagiriye neza, uko kurura kwaje mu mugisha wabahaye. Ibyo byose biveho mu izina rya Yesu, biveho Data, kugira ngo wese agire amashimwe kandi iri jambo buri wese ribirye. Buri wese Data azi yuko hari ikintu ubasha kumuganiriza muri iri jambo. Ushimwe rero, ahabwa icyubahiro kubw'urukundo rwawe, kubwo gukiza kwawe. Turakweretse kandi muri uyu mwanya tugiye gukomeza twiga ijambo ryawe. Tukweretse umwigisha wacu, umwigisha wacu Mana, ukomeze umuyobore nkuko Data yatubereye umugisha kuva dutangira. Data ukomeze Mana, umuhe imbaraga, ukomeze umushoboze, akomeze Mana tuyobore muri uru rugendo, muri uku kubohoka, muri uku kubohoka muri operation. Twizeye ko buri wese uri gufatanya natwe, buri wese wakomeje uru rugendo Data atazabura kubohoka. Buri wese rero Mana umushoboze kumva ijambo ryawe nkuko uriheza umwigisha wacu, kandi Mana nawe umushoboze umuhe kugira ngo ijambo ryawe ritange nkuko warimuteguriye, nkuko warimuhaye, nkuko warimuhumekiyemo. Data abashe gusobanukirwa birenze, abashe Mana kubasha no kubisobanura birenze uko Data yarabyiteguye mu gihe aza kubahagaze ahangaha. Umushoboze rero kandi natwe twumva Mana, uduhe umugisha wo gusobanukirwa. Ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Amen. Mwiriwe neza. Imana yacu ihabwa icyubahiro, Imana yigisha, Imana ibohora, Imana ikora imirimo n'ibitangaza bifatika, ihabwe ikuzo n'icyubahiro iteka ryose. Turashima rero Imana aho mugeze, tugeze ku munsi wa 16. Imana ibishimirwe, arakoze Gadi ku isengesho no kutuyobora. Dukomeje guhambuka kuvejo rero hari ikintu gishya kiriho kibo. Ndiho ndabibutsa ngo intambara zarangiye, umwanzi yatsinzwe bigaragara, umwanzi ukomeye w'ubuzima bwacu yaneshejwe, imbaraga zatubohaga zaneshejwe. Turakomeje kugendana n'Imana. Iyavuze ngo sinzagusiga sinzaguhana, nicyo turiho. Kubohoka ku ngoyi ya Satani, kubohoka ku cyaha, ibyo byagaragaye byararangiye, byashushanyaga Yesu mu buzima bwacu. Kuvejo rero muri iki gitabo mwibuke turi ku bintu byinshi, turasoma dushaka kwiga, dushaka kumva Imana, dushaka kubohoka. Izina rya Yesu rigahabwa icyubahiro mu buzima bwacu. Ku munsi rero wa 15 twabonye neza yuko dutangiye kugendana n'Imana twizera. Ndabikwibutsa mwene Data, kwizera Imana iriho iratwigisha kwizera. Abayisiraeli bagiye kukwigisha kubura kwizera bivuga iki, kumvira Imana bivuga iki, kugendana n'Imana bivuga iki? Birashoboka ko iyi minsi 40 yazarangiza ntongiye kugaruka kuri ibi, umwuka wera nabishima nzabivuga. Ariko mubibwirane yuko uyu munsi kuvana kwejo n'uyu munsi turi ku kintu cyuko twatangiye kwiga, twatangiye kureba, twatangiye kwigereranya, kuringaniza ubuzima bwacu neza na Isirayeli. Ese Imana yabarahakariraga byagenze bite? Yayishimaga byagenze bite? Yabacyahaga byagenze bite? Yabaherezaga umugisha byagenze bite? Ese Mose yifashe ate? Ndakwinginga mu izina rya Yesu ntibigucike, inyigisho zirimo zose uziringanize, zizakubera impamba. Iryo jambo, ayo mahame, ayo mategeko amwe twizejo ngo nugendera mu mategeko n'amahame y'ibyo ngutegeka, hari indwara zitazakwegera. Ibyo ubimenye, ibanga rikubiya. Nuko si ukubohoka ikibazo ufite gusa, ubu
nuko wibikira impamba y'urugendo rwose rukujyana mu kiruhuko rukujyana mu gihugu cy'amata n'ubuki Imana yacishimwe cyane 16 rero reka dusome 16 ngiye gusoma kuva ku murongo wa mbere ndageza ku murongo wa 8 hanyuma ndasimbuka nsome 19 kugeza kuri 21 reka dusome mu izina rya Yesu Uwiteka ha Abisirayeli Imana bava muri Elimo bakomeza urugendo iteraniro ryose ry'Abisirayeli rigera mu butayu bw'isi ni buri hagati ya Elimo na Sinai ku munsi wa 15 w'ukwezi gukurikiye uko baviriye muri Egiputa iteraniro ry'Abisirayeli ryose ryivovotera Mose na Aroni mu butayu ejo byari ukwitotomba uyu munsi ni ukwivovota ibaza barababwira bati iyo twicirwa n'Uwiteka mu gihugu cya Egiputa tukicaye ku nkono z'inyama tukirya ibyo kurya tugahaga none mwadukuye mutuzanira muri ubu butayu kutwicisha inzara n'iri teraniro ryose ko tungana nta soni mufite kane maze Uwiteka abwira Mose ati dore ndabavubira ibyo kurya bimanutse mu ijuru mwene data iki cyanditswe ubuzima bwawe bwose uzahora ukibuka Uwiteka ashobora kuvuba icyo kurya igisubizo kivuye mu ijuru dore Uwiteka abwira Mose ati Uwiteka abwira Mose ati dore ndabavubira ibyo kurya bimanutse mu ijuru iminsi yose abantu bazajya basohoka bateranye iby'uwo munsi basohoka bateranye iby'uwo munsi kugira ngo mbagerageze ndebe ko bitondera amategeko yanjye cyangwa batayitondira ibaze nawe Uwiteka agerageza kandi kwa gatandatu bajye bitegura ibyo bajyana bajye bateganya ibyo bajyana iwabo biwane n'ibyo bajyana bateranya inshuro ebyiri Mose na Aroni babwira Abisirayeli bose bati nimugoroba niho muri bumenye yuko Uwiteka ari we wabakuye mu gihugu cya Egiputa kandi mu gitondo niho muzabona icyubahiro cy'Uwiteka kuko yumvise mu mwivovotera natwe turi iki mwivovotera Mose arababwira ati ibyo biri busohore ubwo Uwiteka ari bubaha inyama zo kurya nimugoroba mu gitondo akazabaha ibyo murya mugahaga kuko Uwiteka yumvise kwivovota kwanyu mu mwivovotera twebwe turi iki si twe mwivovotera ahubwo Uwiteka niwe mwivovotera dusimbuke tujye kuri 19 kugera kuri 21 haravuga ngo dore ubwo Uwiteka abaha isabato nicyo gituma ajya abaha kuwa gatandatu imitsima y'iminsi ibiri umuntu wese aguma aho ari ntakagira umuntu uva aho ari kwa karindwi nuko kuwa gatandatu no 19 sorry nagiye ku isabato nubwo nayo tuza kwivuga ariko ni kuri 19 Mose arababwira ati ntihagira umuntu uraza kuri ibyo ngo bigeze mu gitondo maze ntibumvira Mose bamwe muri bo baraza kuri ibyo bigeza mu gitondo bigwinyo biranuka kuko babiraje Mose arabarakarira bajya babiteranya uko bukeye umuntu wese ateranya ibihwanye n'imirire ye izuba ryava bikayaga Yesu nashimwe cyane hanyuma tujye hakurya kuri 29 tuvuge bya bindi by'isabato haravuga ngo dore ubwo Uwiteka abaha isabato nicyo gituma ajya baha kuwa gatandatu imitsima y'iminsi ibiri umuntu wese aguma aho ari ntihakagira umuntu uva aho ari kuwa karindwi nuko kuwa karindwi abantu bararuhuka mana mu izina rya Yesu ngushimiye ijambo ryawe mwami isezerano rya kera rikubiyemo amarenga ubuhanga bw'ibyo uyu munsi ariko kuri kose twarakubonye muri Yesu Kristo Yesu yuzuye isezerano rya kera nirishya Yesu utuye muri twebwe hishura ibyo mana yanjye hishura ibyo ngibyo kugira ngo mwami twe kujugunya isezerano rya kera kandi mwami tumenye neza ko warifashe ukariterika muri twebwe binyuze muri Yesu Kristo ndagushima cyane ndagushimira uburyo usobanura ibyanditswe ndagushimira ibyo uhishura ndagushimira kutera mwene dati inzara n'inyota yo kukumenya
tera mwene data inzara n'inyota yo kumenya uwuriwe ukunda iki wanga iki amategeko yawe nayahe ushaka ko tuziririza iki tugendane nawe uruwuye tera muri mwene data iyo nzara n'inyota ndagushimiye kunyumva ndagushimiye kubikora mu izina rya Yesu vuga ngo amen imana yacu ishimwe cyane hano rero tubonye iki mwene data tubonye ngo abayisraheli baricaye bati ubu rero dufite ikibazo ikibazo cy'icyo kurya bibiri ratubwiye ngo kubura icyo barya bibatera kwivovota mbese mwumva uru rugendo uraza kurwibonamo uko ikintu cyaburaga umva ikintu cyapfaga kubura bakaba barasakuje ubwo se ntiwibona niba utanavugisha umunwa ntabwo usakurisha umutima ntiwibona se nshuti yanjye umva rero uko byabagendekeraga ikintu kikabura ako kanya bagataka ako kanya bakaba basubiye mu Egiputa hari umwigisha umwe wigeze kuvuga ngo ibigeragezo byo mu butayu n'umutima wo mu Egiputa kandi umuntu yaravuyeyo uziko umuntu ashobora kuva muri Egiputa akava mu buzima bwe bwa kera ariko umutima ukajya uhasura buri munsi umutima ukajya yibuka atari ku bibazo byose bimbayeho kuva nkijijwe di reka mbabwire kera hari umuntu nigeze kujya kubwiriza narakijijwe n'umuntu twiganye noneho njya kumubwiriza nibuka yari umukobwa ukiri muto umukobwa umeze neza reka mvuge ngo umukobwa ufite future wa mu muryango ukomeye nta nicyo yibaza kubera ko yaravugaga mu muryango ukomeye ari sécurisé afite umutekano w'impande zose ariko noneho umwuka wera akatuyobora njya kubwiriza abo twiganye nkagenda mbareba kubwi imbaraga z'umwami Yesu ngiye nibuka mubwira tugenda atumira abandi turabasanga dore ikintu yambwiye ambwira ikintu sinacyumvaga icyo gihe uyu munsi ndacyumva uyu munsi nyumva n'abantu benshi aricara arambwira atumva rero riri ikintu kimwe ngiye kukubwira ibyo bintu wagiyemo ikintu nangira ibyo bintu wagiyemo uzi ko umuntu abaho yimereye neza akabaho ari mu mahoro rwose nta bibazo ariko apfa kujya muri ibyo bintu noneho murumva byitwa ibintu ibyo bintu akajya muri ibyo bintu ugasanga aratesetse ugasanga abaye umusazi ugasanga ntasokoza ugasanga ntakisiga amavuta ugasanga n'uwakoraga akazi bakamuvanyeho ugasanga umuntu rwose aracupiye umva mbese arabirotora ubwo bagenzi be nabo baramufashije ati twarabirebye twarabyitegereje iyo umuntu agiye muri ibyo bintu bakundwa ntabwo sinari nzi ko bakijijwe ariko hanze abantu batubonaga nari menyereye ko bazi ko tuba twagiye mu bintu byasaze ariko sinari nzi ko bavuga ngo turacupira ngo dusadute ngo duhinduka nk'abadakaraba ngo sinari nzi ko ari iko nguko kubera ko ntari imbizi imana ihabwa icyubahiro imana ishimwe ndabiyishimira kubera ko ntari imbizi byatumye mvugira Yesu nimazeyo kuko Yesu nge nari nabonye n'abandi bagenzi bange nari nabonye sinari nigeze mbonaho Yesu acupiza abantu sinari nigeze mbonaho Yesu agira abantu ngo ibintu ibiki okay abantu nibanga gakiza kacu nibange Yesu wacu nibamwange bafite ibindi zindi impamvu z'ibyaha bizabo n'ibintu badashaka kurekura uko niko nabyizeraga kandi n'uyu munsi niko mbyizera ariko be kubeshya ngo umuntu yageze muri Yesu ibi nibi no narahagurutse ndababuranya kuko ndababwiye ubusa ko ntacyo nabuze ahubwo ngiye ko ntera imbere buri munsi ahubwo ko Yesu ngirira neza buri munsi ahubwo ko mu mutima wanjye mfite amahoro ntigeze ngira mfite iterambere no hanze gye ntigeze ngira sinabeshyaga niko byasaga ni nacyo gishushanyo nari mfite Yesu ariho arangirira neza ariko nta nubwo ari ibyo mukurikiyeho njye mukurikiyeho ko Yesu ni mwiza ibyo bintu muvuga mubikura he ibyo ni byo nabwiye abo bantu ngiki gicapo abantu bagirira Yesu noneho rero abantu bamwe batinya gakiza kuko nta ntitubabwira ibyiza biriyo ntitubabwira ububi twabonye muri Egiputa ntitwicara ngo tubasobanurire ngo habaye ububi byonyine reka mbabwira ubuzima bwo mu mwijima kubera yuko ikibi n'ikiza ubutari wasobanukirwa utungwa n'uburere bwiza utungwa n'uko wavutse petetre ukagira imana bakakwigisha ABC byiza byo mu muryango bikakubera umutaka bikagufasha ariko niba waragize imana ukabigenderamo ntugire ngo ni bose
umutima wigenga ni ikintu kibi kamere yigenga kamere yigenge kavuga ngo jyewe umutima wanjye niho kuri kurangirira uwiba kiba ubesha kabesha utukana gatukana ntagire ikimushinja ntagire ikintu kimurega ntagire ye baba we mbe ku buzima ntagire ikintu kimubwira ngo ko wabeshye ntagire ikintu kimurega ngo buri yivuga ukuri ntagire ikintu kimubwira ngo ariko buriya biriya bintu ni ibiki kuki wishuka ko ibingi bari bwo buzima kuki kubona ubwo buzima umwijima ntushobora gukemura ikibazo cy'umwijima hari bene data rero bavuye muri Egiputa bavuye muri izo ngeso ariko batigeze bakora difference yaho bari bari mwene data tukiraho rero ikintu umwuka wera ariho akwigisha koko vrema uzaho wavuye ako uzimpamva imana irakarira kubeshya uzimpamva imana irakarira kuri umusambanyi uzimpamva imana irakarira kuri umujura ese uzimpamva imana ibabara iyibona udashobora kwigira inama nziza ese ubona ukuntu imana bishobora kuyibabaza kera wahoze utyo kera twari tumeze dutyo tukiri muri Egiputa nuko twari tumeze ariko twavuyeyo kuva tuvuyeyo turabana b'ubwami tuyoborwa n'umwuka wera dufite imana icyitegerezo cyacu ni Yesu Kristo rero hari bene data bagenda ukundi noneho kibaye cyose bakisubira muri Egiputa reference ntibe bene data abatubanjirije icyitegererezo cyacu reference yabo cyangwa icyitegererezo cyabo ntikiba bagenda neza ntikibe bene ntikibe Yesu uwatubanjirije ndaje mpasome abaheburayo 12:1-2 ntikibe icyitegererezo dutumbira Yesu ari we banze ryo kwizera kwacu ari nawe uzagusohoza niturebe Yesu imfura mu bizeye nitunareba batubanjije bahagaze neza niturebe kuri bene data bagenda neza ubona nabo bahuye n'ingorane nabo bahuye n'ibibazo ariko bazi kubyitwaramo bazi gupfukama bagasenga bazi gutegereza iyi nyigisho irakwigisha ntugasubira inyuma ngo uvuge ngo urabona umugore arananiye uwo nari nifitiye kera nyamara uriya yari umupagani ariko yari umwana mwiza nyumvirara umugabo yagutesha umutwe ariko buriya rwose abapagane Yesu we Imana ikubabarire mwene data niba arizo ni bene ibyo mushobora gusoma inkuru mukagira ngo ni inkuru gatuba tuvuga no ni igishushanyo kibibaho uyu munsi akantu kose gakoze ngo ariko di ngo kubera iki koko ngo kera rero iyo nakoreraga amafaranga ngo nayaryagamo ngo nikoreraga ibi ngo ibi bintu ngo bigenga amafaranga ngo hanyuma hakazaza ibya cumi hakazaza ibiki ngo nayaryaga yose nkayarangiza arayanjye ariko wabaga wafashije ndi wabaga wanibutse ndi ko byose byarangiriraga wenda muri wowe bene data birakwiye ko turebe Egiputa nk'uko yariri ndasenga mu izina rya Yesu umwuka wera guhishurira Egiputa wahozemo warindi ko warupfuye ahubwo siyo hataza ubutabazi buri hehe abenshi ko baba bararangiye bene data jeha nari kuzicwa n'agahinda umunsi nakijijwe namenye ko Yesu yitwa Shalom amahoro y'umutima nari nyakeneye icyo cyonyine cyari kuzatuma uyu munsi mba narimanitse guhora uvuga utako kuki ku isi haba ibibazo kandi mfite ibyo nywa ndaho ndashaka kubabwira uwo wese ibyo bintu iyi mana ikurekera aho hantu ubukiriho kweri niyo mpamvu bari abayisiraheli babazaga imana ngo tukibereye ku nkono z'inyama ngo ziraho ngo nuko tukarya umvinda mbese umwana w'umuntu iteka yacumura acumuzwa n'ibyo kurya acumuzwa n'ibihaza umubiri acumuzwa n'irari ry'umubiri acumuzwa n'ibyifuzo by'umubiri murumva acumuzwa ngo tukirya ngo twicaye ngo ziko twagiraga ibi ubwo ndika ho garderobe wari ufite nagiraga iyi myenda nari mfite imodoka nziza nagiraga ibiki n'ibiki sinzi ibintu by'umwanda ushobora kwibuka byo muri Egiputa ukishima sinzi ikintu ushobora kwibuka cya Egiputa vrema ndakubwira uko ukuntu Imana itangara ibyandika niko wari ukwiriye gutangara utakosuba abantu bashaka iki muri Egiputa iyo usubiye kuri ako karongo ukibuka vrema buriya buzima buriya ni iki cyiza cyari kiriyo muri Egiputa ni iki cyiza nkunda abaririmbyi bavuga bati Egiputa nta cyiza wagiraga Egiputa nta cyiza igira
Bariya rero babaza Imana bakora Imana hantu we yabakirishije amaboko ngo arambuye akomeye yakoze ikintu yishe imfura zo muri Isirayeli zo muri Egiputa yatanze ingabo zipfa ku bwacu yakoze ibintu yakoze jijoma ziteye ubwoba mu isi y'umwuka Imana yakoze ibintu bitangaje ariko umuntu aho ari ngo buriya kera ngo nabaga nimereye neza ngo kuko ubwo ubufobeje amaraso y'umwana w'Imana ubufobeje amaraso y'umwana w'Imana vayo bohoka nta kiza cya Egiputa nta kiza kibayo aba rero nicyo batubwiye tubigireho baba kabarori baravuze birarangiye bati kandi kwari tugifite ibyo kurya ngo tugahaga ubwo uyu munsi kuko ufite icyubuze ngo kera warahagaga ngo wabonaga ibi uveyo mu izina rya Yesu Kristo reka nsome abaheburayo satana ahora yifuza ko ureba inyuma aho kureba ahugana nyemerera nsome urwandiko rw'abaheburayo 12 kuko ubu turiho turiga kugira ngo twizere mwene data kugira ngo twizere ugomba kubaho wizeye abaheburayo 12 umurongo wa mbere n'uwa kabiri ngo kwihanganira ibitugerageza dukurikije icyitegerezo cya Kristo nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo hari abantu bahamya mwene data twiyambura ibituremerera byose n'icyaha kibasha kukwizingazingiraho vuba noneho usiganwe aho utegekwa ahugana wihanganye utumbira Yesu wenyine niwe banze ryo kwizera kandi niwe ugusohoza rwose wibuke ko yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere niyita ku isoni zayo yicara iburyo bw'intebe y'Imana Yesu aguha umugisha mwene data icyitegererezo abahamya bagukikije na Yesu ubwe ntabwo ari Egiputa ntabwo ari ibyo wasize inyuma Imana data itugirire neza cyane none ukindi dusoma muri uru rwandiko gikwiriye kutubera inyigisho uwiteka ati ndaza kwihesha icyubahiro Mose we ndaza kubaha ibyo kurya bivuye mu ijuru andika mwene data ndabagaburira ibyo kurya batahinze batazaho bimera batazaho bituruka hari ikintu nateganije kizaturuka mu ijuru haleluya mwami Yesu turagushimye ndagushimira ibyo kurya biva mu ijuru ndagushimira ubuntu tugenera bwa buri munsi ndagushimira ko ufite ibintu wibikira buri munsi utugenera dushima ubuntu bwa buri munsi Imana imanura ivanye mu ijuru ibintu taruzaho biva buri munsi kuremera ikintu taruzi aho cyahingwa buri munsi nicyo bisobanura Timose ndihesha icyubahiro ati maze be kwivovota ariko hagati aho ngaho muri ibyo kurya yabaremeye abaha itegeko ati ntimwivovote Mose arabanza arababwira ati mwebwe mugira ngo nitwebwe mwivovotera mwebwe muamuzi ko twebwe ari twebwe dufite urufunguzo rw'ibyishimo byanyu si twebwe Bene data bakundwa nongere mbasubiriremo Imana iracyari kuri iryo jambo ntukivovotera abantu ntugatunga urutoki abandi ntukagira ngo amahoro yawe n'abandi bayafite no amahoro udahabwa n'umusaraba amahoro udahabwa n'agakiza nta muntu uzayaguha nta n'uwaguhaza nta wayaguha ngo ntayo amahoro ya mbere amahoro meza umuririmbyi yaravuze ngo mbega amahoro meza atangwa na Yesu amahoro ya mbere aturuka muri Yesu iyo washyikiriye amahoro atangwa na Yesu ibindi byose biba amorti bicika intege ndasenga ngo Imana iguhe amahoro ukwiye noneho abantu ayo bakugomba bazayaguha Imana izabategeka bayagushye niba koko bayabitse Imana yacu ishimwe cyane Mose ati sitwe mwivovotera ahubwo ikibazo n'uwiteka kuko ubu natwe turi ku kazi k'uwiteka turiho turakora ibyo yatubwiye turiho turagenza uko yatubwiye rero iyo mwitotombye ntabwo ari twebwe ahubwo muri totombera uwiteka Imana yacu ishimwe cyane uwiteka atanga itegeko ati rero iki cyo kurya gifite amabwiriza ajyana nacyo haleluya urya ararya ibyo umunsi umwe igihe rero nabapimiye portion mba niyo munsi sinjya ntanga ibyibiri ndatanga ibyo munsi mwene data uzi icyo bisobanura biravuga ngo bu munsi ugenerwa ibyawo a chaque jour suffit sa peine buri munsi ugira umubabaro wawo kandi Imana iri renouvelle ses bontés jour après jour Imana ituremera ubuntu ituremera imbabazi n'ibyiza byayo umunsi kuwundi gushima ibyo umunsi
Cyera umukozi w'Imana yaratubwiye ngo turya turi kwa kabiri ngo dugahita tuvuga ngo ubu ndariye ngo ubuse kwa gatandatu none onzarya ngo ukababara inzara yo kwa gatandatu kandi uri kwa kabiri mu izina rya Yesu kizwe shima iby'umunsi igerero ry'umunsi portion y'umunsi ibyo wahawe by'umunsi bishima Imana noneho ibyezo jo bizabara bejo Yesu dufashe dufashe tugushime icyo wadupimiye buri munsi ubwo urumva nitegeko abahaye arababwira ati paske uzishinga kubabara ibyejo uzarundarunda haleluya uzashaka kurundarunda ngo hinganze mawe ya nta wamenye ibyejo n'ibyejo bundi hinganze ndundarunde kubera uzajya urunda bibore mbega ukuri mbega ihishurirwa mbega ibintu Imana ivuze iki bene data kwirundaho ibintu Bene data kwirundarundaho ibintu nshuti y'umusaraba kwirundarundaho ibintu ngo urateganye ejo n'ejo bundi ubivuza abanyesi bakubwira bati aba ekonomiste bakubwira tu ubwenge buke bucucu bw'abarokore okay ariko nzi yuko Imana irusha ubwenge abanyesi Imana hanirashatse kuvuga ngo iyo wiganyira ku ekonomize iranze gupanga sirabyanze ariko wikwikanyiza kugeza igihurundarunda ukarunda hari abandi babikennye ukarunda hari abandi babibura ukirunda ukirundaho bene data uziko bitworohera iyo bigeze mu ijambo ry'Imana nkubu kuri nyanyagiza igihe cyose utanga ijambo ry'Imana kuko wahawe kuvuga ubutumwa bakubwira ukaritanga bakubwira ukaritanga naha ngaha umujyana ugira inama mu gitondo ubwira inama nijoro icyo wahawe nk'icyo cyo kwigisha ukagitanga ariko ngiye kubabwira muzi ko iryo bwiriza iyo mpano yo kwigisha impano yo kuvuga ubutumwa impano yo guhugura impano yo kugira inama uzi kwikora ariko nibijyanye n'umutungo bikora neza ni impano niba ubutunzi bwa uzi neza ngo bwaturutse mu biganza by'Uwiteka wikwirundarundaho hato hatazazama imungu wikwirundarundaho hatazazama imungu nicyo bivuga duherutse kubona impamvu mu byo dukora imfura tuziharira Uwiteka ngizo principe z'Imana irangije irababwira ngo kuwa gatandatu gusa niho muzajya mufata amagerero y'iminsi ibiri why kubera isabato Yesu Kristo ashimwe cyane ngo rero ibyo bintu yangaga yuko binuka Imana yacu ishimwe cyane ngo barabirazaga bikazamo iki inyo bene data umwuka wera guhishurire amishurire ibintu twibikaho bikazamo inyo ni imyenda myinshi ye baba we ni imyenda myinshi ni ibiryo byinshi ni stoke na stoke na stoke tukaba nka wa mukungu wavuze ati mutima wanjye genda wishime ufite ibyo kurya by'uyu munsi warahunitse mu bigega asigaye umeze neza rwose Yesu akatuhu uwo mugana akatubwira ngo uwo musore yarabwiye ngo niki kikubwira ko ejo utazapfa byinshi bidapangiwe abandi byinshi bitarimo plani y'abandi ye baba we byinshi utunze bitabamwe abandi bitabamo abandi Toto plus ni imiryango yacu none twahereza abacu b'imiryango tukavuga ngo ndatanga abawe naba uba wigirira buryo uba wigirira guha abacu buryo ijambo ry'Imana ravuga ngo udafasha be ngo ire pire campaign ilaronie sa foi yavuye mu byizerwa abacu nubundi tugomba yahubwo inshingano zacu ariko Imana ivuga gusangira Imana gusangira ibishaka kuvuga ngo byinshi byawe hari uwundi byagira umumaro kandi ukagira ibiguhagije nawe akabara afite bene data icyama ngo tubohoka hano mwami Yesu tubabarire mwami ndagusaba tubabarire fungura amaso yacu turebe byinshi dukwiriye gusangira n'abandi turebe ibirenga dukwiriye kugabana n'abandi mwene data ndakubwiye ntubiharira abandi ngo uvuge ngo ndatanga duherutse kwiga inyigisha hanga ukuntu imana iyirebye ibyo utanga ntabwo yirebye ibyo utanga irebye ibyo usigaranye yes iryo ni hameri ireba it okay ndareba ibyo usigaranye iki kintu ni murebaho cyahereye mu butayo ati mwitonde ejo rero ni ikiruhuko kira kiruhuko reka maze mvuga bakora into bakabiri 8:12 murebe mu isezerano rishya aho iyi principle kugira ngo mwivanemo za nyigisho z'ubuzivuga ngo isezerano rya kera turireke twigire muri
biruzuzanya. Reka turebe rero mu Bakorinto ba kabiri umunani, mu Bakorinto ba kabiri umunani cumi na kabiri kugera cumi na gatanu, wumve iyo principe aho iri. Abakorinto ba kabiri umunani cumi na kabiri ndageza kuri cumi na gatanu, ngo kuko iyo umuntu yemeye gutanga akurikije ibyo afite, ibyo birahagije, nta ukwiriye gutanga ibyo adafite. Haleluya. Pawulo arakomeza ati, simvugiye ntyo kugira ngo abandi boroherezwe abo mufasha, namwe ngo murushwe, si cyo mvuze, ahubwo ni ukugira ngo munganye, ngo ibigusagutse wowe muri iki gihe bihabwa abandi mu bukene bwabo. Ndasubiramo, ibigusagutse wowe mwene datu nteza amatwi muri iki gihe bihabwa abandi mu bukene bwabo, kandi ngo ibizasaguka ba bandi nabyo muzabihabwe mu bukene bwanyu munganye. Nk'uko byanditswe ngo uwatoraguye byinshi ntacyo yatubukiwe, kandi n'uwatoraguye bike ntacyo yatubiwe. Imana yacu ishimwe cyane. Birasobanutse, biri clair. Ni nawe ibyo bigusaga kugira utyo ugaha abandi, nibyo bizakugarukira umunsi nawe watubanukiwe. Ngira igihame ry'Imana, ibyo biba nawe bizakugarurira. Amaso yawe agwa ku bakene, abakeneye imyenda, abakeneye ibyo kurya, abakeneye ijambo ry'Imana, abakeneye inama, abakeneye ibikenerwa. Ntabwo bihora ari amafaranga, dore ko iyo bavuze amafaranga ahubwo dukuka umutima. Amafaranga bayafite ngo kuko umuntu atanga ibyo atunze. Abafite amafaranga barabazwa amafaranga, abayafite niyo babazwa, abafite ibyo kurya nibyo babazwa, abafite ubwenge buva mu ijuru nibwo babazwa, abafite ijambo ry'Imana bararibazwa, icyo ufite, abafite imbaraga z'umubiri barazibazwa, abafite igihe bariho barakibazwa. Bene data, ibyo ikintu cyose dufite twahawe n'Imana twibuke n'abandi. Yesu ahabwa icyubahiro cyije. Kugira igihe se ni gira umuntu ahantu igihe wafite igihe giki se wamufashije? Ese wamufashije? Imana yacu ishimwe cyane. Rero ngo ibyo ngibyo uhereza abandi byasagutse, nibyo bigira bikenjuru bikazakugarukira. Niyo mpamvu uzumva Imana ivuga iti, ndakwibutse, nibutse inshuro zaba, nibutse ugira utya, nibutse niki. Ibyo bintu birakurengeye, ibyo wakoze udatekereza, wowe ugirira ubwami bw'Imana gusa. Imana yacu ishimwe cyane. Noneho rero ngo barya isabato. Isabato yasobanuraga iki? Reka yo nyivugeho. Isabato yasobanuraga ikiruhuko. Ndarangije, reka ndangirize ku Baheburayo kane, mwumve impamvu Imana yababwiraga ngo mwirazike ibintu, mwumvire. Abanze kumvira Mose ngo byaraboze, abanze kumvira. Imana yabahaye mana iva mu ijuru ngo igerageze imitima yabo. Uzi ko banze bakananirwa kumvira, bakananirwa kumvira. Reka tuhasome Abaheburayo kane 5:6-6:9-11. Reka mpasome mwumve, nshimangire itegeko ry'isabato. Mwumve isabato icyo yavugaga. Kandi nanone ngo umutwe uravuga ngo uburuhukiro Imana yageneye abayizera. 5, kandi nanone ngo ntibazinjira mu buruhukiro bwanjye. Nuko rero ubwo bisigaye bamwe kubwinjiramo, babandi ba kera bumvise ubutumwa bwiza bakaba barabujijwe kubwinjiramo babitewe n'iki? No kutumvira. Imana yongera gutora. Reka ndenge 6:9. Nuko rero kubw'ibyo haracyariho uburuhukiro bw'isabato bubikiwe abantu b'Imana, kuko winjiye mu buruhukiro bwayo bw'iyo sabato nawe aba aruhutse imirimo ye nk'uko Imana yaruhutse iyayo. Nuko tugira umwete wo kwinjira muri ubwo buruhukiro kugira ngo hatagira umuntu ugwa akurikije icyitegerezo cya ba bandi abo nabo batubwira cyo kutumvira. Imana ishimwe cyane. Mwene data, ndashaka kukubwira ngo uburuhukiro ni ukumvira. Kumvira, umvira Imana iraza kumanura amano, umvira Imana iraza kuguha icyo kurya. Ntabwo ibyo kurya ibintu byose bizazanwa n'uko wakoze, ntabwo ibintu byose ibisubizo byose ukeneye ku Mana bizanwa n'uko wagiye kubihirimbanira. Oya da, ikiruhuko ni ukwizera Imana. Ikiruhuko ni ukwicara ukavuga uti, nzi ko Imana izantabara, nzi ko Imana izampa igisubizo. Mu kumvira, mu kuyitegereza, ukabona ibisubizo. Imana yashaka kubaha urugero ati, ntabwo ibintu byose bituruka ko wahinze, wasohotse, wakoze. Rekada, jyewe nibikiye n'igihe utakoze,
Igiye wampariye umunsi wo gusenga, igiye wampariye gutekereza ku byanjye no kunshima, gye nzapuruvoya, nzakwereka neza ko ntacyo homba. Nzakwereka ko kunyumvira bijya bizana ibintu utaruhiye. Nzakwereka ko kuza kunshaka, kuza kundeba, gukora tuzabyigaho mu minsi iri imbere, kuzabona isabati icyo yasobanuraga n'icyo bagombaga gukora. Na hantu Imana igabura kandi batabikoreye. Na hantu bana n'Imana ahubwo ukagira ibihe by'Imana kuyumvira gusubira mu mategeko yawe n'ibyayo kandi Imana ikagutunga. Yesu yaravuze ngo ikiruhuko niwe mwami w'isabato, niwe nyine byose byavugaga we. Ndarangije. Hanyuma noneho mano bayiriye imyaka 40 badahinga badasarura Imana ipurvoye bikubwira iki kintu. Imana ifite ibisubizo aho utabona. Imana mu ijuru ifite ibyo yagupangiye. Izere mwene data. Hanyuma noneho ngo mano barayibika kugira ngo bazabibwira abana babo. Ntangazwa n'iki kintu Imana yakoraga buri gihe cyo kuvuga ngo sinshaka ko mwibagirwa abana banyu. Generation zizaza muzababwira ngo Imana yaradutunze. Wumva ukuntu Imana yensisite iteka ko ukwiriye kuvuga urugendo rwawe. Wumva ukuntu Imana ibishaka kuvuga ibyawe. Uvuga urugendo rwawe kugira ngo usobanure ngo dore ukuntu Imana yantunze muri iki gihe, dore muri ibi ukuntu yadutunze, dore ukuntu yatubaniye aha hantu, dore ukuntu twagendanye nayo. Ubivuge uhora ubyiyibutsa. Noneho n'abantu abagukomokaho cyangwa abakumva bagutega amatwi bamenye ukuntu Imana ishobora gutunga abantu no mu bihe cy'ubutayu, ikabazanira manu batahinze, ikabazanira byo kurya bari bakeneye. Mwene data tugiye gusenga. Izere Imana. Ese wowe iteka iyo ubuze ikintu wivovotera Imana, hinduka uyu munsi, hinduka izere Imana. Ese wizera ko Imana ikugenera ubuntu bwa buri munsi? Byizere mu izina rya Yesu, ifite ibisubizo kuri buri kibazo ugeze imbere. Icyanyuma, ese wari uzi ko hari abantu babujijwe kwinjira mu buruhukiro kubera ko batizeye ijambo ry'Imana? Wabyumvise mu Heburayo. Izere Imana kugira ngo uhabwe ikiruhuko, Imana ikwereke neza ukuntu ishobora kugutabara atari uko wabikoreye, ahubwo ari uko wayizeye gusa, ukizera ijambo ry'Imana. Ngo uyu munsi niwumva ijwi ry'Imana, ntunangire umutima, hambuka wizere. Uvuga uti mwami, uyu munsi twize ngo nitukwizere nubwo tutazi uko bizagenda. Ikindi, utunze ibiki? Itonde imyenda yawe itazazamo ikintu kiyica. Itonde amafaranga yawe atazazamo kagungu. Itonde inzige zitazaza. Itonde ibintu byawe bitazononekara kubera ko wibikaho byinshi byakagiye bigahaza abafite bikeye. Isura n'abazi. Ese aho ujye ubareba, nshuti yanjye, Imana idufashe nanjye imfashe, turebe abantu bafite ibyo babura. Dushaka ababuri afite ibyo babura. Amaso yawe ujya kwereka ninde wakenura, ninde waha. Ese wumvise impamvu y'icya 10 n'amaturo muri amasengesho? Nanababwiye n'ituro ry'ishimwe. Yesu ashimwe cyane. Izi ndabo tureba hangaha abazitanga muri Omega Church, Imana ibaho umugisha. Ni abantu batanga izi ndabo kubera gushima Imana. Ni abantu babyiyemeje barabyigana ati ni njyewe uzashyiraho ururabo, ni njyewe, ni njyewe, kuko bafite ibyo bashima Imana. N'ibindi n'ibindi, Imana igikwereka ibyo washima Imana. Amashimwe ufite ku Mana, shima Imana. Mwami Imana, ijambo ryawe ririsobanuye cyane. Mpera umugisha uwanyumvise, nk'umugisha nanjye Mana. Mwami, tugendere mu ijambo ryawe uyu munsi, tukumva twe kunangira umutima, ahubwo ibyo wavuze ubidukorere. Kandi mwami, ushimirwe agakiza waduhaye, kuko nicyo cyari gikomeye hejuru y'agakiza yo kuva muri Egiputa. Ibindi byose uradusaba kugenda tukwizera. Kuri buri step ufite igisubizo, kuri buri ntambwe ufite igisubizo. Izina ryawe rishyirwe hejuru iteka ryose. Umpere umugisha bene data, ubahe amahoro yo mu mutima, ubahe kukwizera, ubagukire, ubabwire ibirenze ibingi bituvuze, kukubakunda, ubakunda, urabakunda cyane, bahe kubyizera no kubyemera. Mu izina rya Yesu. Amen. Imana iduhane umugisha.